Abahanga batandukanye hirya no hino ku isi bavuga ko mu karere ka Rusizi ariho hantu hambere ushobora gukura umukobwa mwiza ushobora kubaka urugo rugakomera mu buryo bwose bushoboka. Akarere ka Rusizi niko karimo abakobwa beza bakitwa abari, niko karimo abagore beza bitwa abategarugori. Niho hantu umukobwa waho cyangwa umugore waho ntashobora gutinyuka kuvuga umugabo we mu izina. Ikindi kandi amuvuga amwubashye, cyangwa se niho hantu hambere hakiri abagore cyangwa se bita abagabo babo abatware b'urugo. Mu yandi magambo rero, ubushakashatsi bugaragaza neza ko ushaka umugore mwiza wakubaka urugo, umukobwa mwiza wakubaka urugo, nta handi hantu wagana, wakambuka Nyungwe ukagana mu karere ka Rusizi, ukagana mu karere ka Rusizi ndetse na Nyamasheke. Aho ngaho niho hantu ushobora gukura umukobwa mwiza, umugore mwiza wakubaka urugo rugakomera, kandi ugasanga umeze neza cyane. Azakubahira abana, azagukundira abana, azakubahira abashyitsi, azakubaha wowe ubwawe, kandi abakobwa baho ntibajya barera amaboko. Akorera urugo mpaka atikoresheje, akarukorera mu buryo bwose bushoboka, ndetse akagufasha nawe kandi mukunganirana. Ebana, ujya kuvoma akajya gutashya, ibintu byose mubyinjiranamo mukabijyanamo neza. Aba bakobwa bazi gukora kandi bazi gushaka amafaranga, kandi bazi agaciro k'umugabo, bazi kubaha abagabo, bazi kubafata neza, kandi bakabita abatware b'urugo. Mu gihe ahandi usigaye usanga umuntu akubwira wambwawe wakiwe, reka da, hariya ntibishoboka. Hariya umugabo ni umugabo, hariya umugabo ni umutware w'urugo, hariya umugabo arubashywe mu rugo rwe, ni chef de famille. Ariko ahandi urabizi ko ahantu henshi ntabwo bikibaho. Rero wijya kure, wishakira hirya no hino, wisaba yangwa, wigira gute. Niba wumva ugeze igihe wowe musore cyangwa se wowe mukobwa ugeze igihe cyo gushaka, ugeze igihe cyo gukenera kubaka urugo, simbukira mwiriya mirenge ya za Nyamasheke na Rusizi, hasimbukira iyo za Nkanga, iyo za hehe hose, za Bugarama, za hehe hose, aho ngaho uri habone umukobwa mwiza, umukobwa ushoboye, umukobwa uzakwitaho, umukobwa uzakubaha, umukobwa uzi gukorera urugo, umukobwa uzagukundira abana, umukobwa uzita kuri famiye, umukobwa uzi gusenga, ba bandi bajya gusenga bagatega urugore, ba bandi basengera urugo, bandi basengera abagabo babo. Handi ujya ku kazi rwose ugasanga umugore wawe arimo aragusengera, arimo agufatiye iry'iburyo, umugabo uhawe uronke. Apana ba bandi ujya ku kazi bo bagasigara akorera amabi iwawe cyangwa mu buriri bwawe cyangwa hehe. Apana, hariya ntaba hari. Hariya ni ukuvuga ngo hari icyo bita abategarugori, hari icyo bita abari bo mu rugo, hari icyo bita ba bandi bagikubura mu bikari, bagakubura ku marembo, imirambi yose bakayikura bakayitunganya. Rero wowe niba ushaka ugeze igihe cyo kubaka, simbukira iyo ngiyo, ufata imodoka, komeza za Nyungwe, komeze za Nyamasheke hose, aho ngaho hose, za Ntendezi, ukomeze hirya za Bugarama, za Nyakabuye, za hehe hose, za Gitambi, za Giheke, za Gihundwe hose, za Kamembe n'ahandi hose, wahabone umukobwa mwiza, umugore mwiza, wubake hariya, wubake ugire urugo rwiza cyane. Hariya niho hantu ushobora kubonera umugore mwiza wakubaka urugo rugakomera, urugo rugatera imbere, urugo rukazamuka. Wijya kure rero, wijya kure, ahubwo gerageza wubake ibintu bigende neza, wubake ugere kure, wubake uzamuke ugere kuri byinshi cyane bikomeye cyane, kubera ko uza wubatse neza.